Mu karere ka Rulindo umugeni wari ugiye gusezerana yakoze impanuka mu modoka yo mu bwoko bwa Hiace ahasiga ubuzima. Mu karere ka Rulindo mu murenge wa Tumba ahazwi nko muri Rukore habereye impanuka ikomeye y'imodoka yo mu bwoko bwa Hiace yari itwaye abageni berekezaga gusezerana kuri Paruwasi ya Rulindo. Iyi mpanuka yabaye mu masaha y'amanywa aho iyi modoka yari itwaye abageni nabo mu muryango yabo igeze mu gace ka Rukore igakora impanuka ikomeye nk'uko byatangajwe n'abari hafi yaho byabereye. Amakuru y'ibanze aturuka ku babonye iyo mpanuka avuga ko hari abantu bahise bahasiga ubuzima barimo umugeni mu gihe abandi bakomeretse bikomeye. Amakuru dukesha umunyamakuru Sam Kabera avuga ko iyi modoka yari mu rugendo igana kuri Paruwasi ya Rulindo aho abageni bari biteguye gusezerana imbere y'amategeko ndetse n'imbere y'Imana, ariko urugendo rwabo rukarangira mu buryo bubabaje mbere y'uko bagera aho byaberaga. Abaturage batuye hafi y'iyo mpanuka yabereye bavuga ko wumvikanye urusaku rukomeye mbere y'uko babona imodoka yangiritse cyane. Bamwe mu bakomeretse bahise bajyanwa kwa muganga kugira ngo bitabweho byihuse. Umubare nyawo w'abahitanywe n'iyi mpanuka nturamenyekana neza kuko inzego zibishinzwe zitaratangaza imibare yemewe. Haracyategerejwe itangazo rya Rwanda National Police ishinzwe umutekano mu muhanda risobanura mu buryo burambuye icyateye impanuka n'imibare y'abayiguyemo cyangwa abayikomerekeyemo. Iyi mpanuka ije yiyongera ku zindi zikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu, aho inzego zishinzwe umutekano mu muhanda zikomeza kwibutsa abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko y'umuhanda no kwitwararika cyane cyane mu bihe by'ibirori n'ingendo zifite umuvuduko muremure. Twe turacyakurikirana aya makuru, turaza kuyabagezaho mu bindi birambuye mu gihe inzego zibishinzwe ziraba zatanze amakuru y'abakomeretse ndetse n'abasize ubuzima muri iyi mpanuka. Gusa nkomeje kwihanganisha imiryango ishobora kuba yaburiye ababo cyane cyane y'uyu mugeni ndetse n'abari hafi aho ndetse n'imiryango yari igiye kwitabira icyo kirori. Njye wumvaga ni Damu, iyi ni Rwanda News, ngo ukora subscribe, ukore like, share and comment kugira tujye tubana mu makuru mashya kandi agezweho.